cyane. Okay, let's go. DJ, umeze neza. Okay, let's go. Let's get it. Kripa. Muri VIP Amerika biri gatatu kane ngo mumeze neza. Muri gukina VR kabisa nababwira ngo enjoy your Sunday. It is another of the week. Hapa ni la classic band ile tutangana kulisha katari hichi yombino.
ikintu cya mbere kibaza umukobwa w'umunyarwandakazi n'uwo bakunda cyane ameze neza niba uri umunyarwanda twajyanye niba uri umunyarwandakazi let's go let's go let's go let's go ndasuhuza umukobwa uri muri kontwari mo imbere ndagusubiza cyane kabisa ibintu ni ibyawe komeza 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 guma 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 reka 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 umuntu uri muri kontwari nakubwira ngo kabisa wamfashe umuntu bita Rusi yagiye hehe papa wanje hano papa yamuku yandangije yashyize down abari bate ready to the party umeze neza navuga ngo welcome to the party hii na classic party let's go let's go let's go let's go let's go let's go ero sitakuona muri VIP ya kabiri mwayase umeze neza
ntabwo ndi kubyumva. Oya se ntabwo nzi izina rye ariko umuntu uri muri kotori uyu munsi afite vibe zirenze. Hano bari muri piano nababwira ngo enjoy your Sunday. Sukuma baby. Umeza fresh. Oya se sikia. Let's go. Ready to the party. Let's go. Kamata wewe. Kamata. Tamata. Lepete. Tamata. Oh, that's crazy, papa. Cyane hano nawe umukobwa mushyashya cyane winjiye ndakwishimiye welcome to the party ira classic bar eko perfect uretse wait mureke bosi wenda amecheka msuka cyane ameteneza basi let's go
kucheza. Nitwite kujinemerere cyangwa se kujinambarire ibabiri turageranye imirimo ubigira bwangu shaka ubundi nanjye mfite ubundi umusiri ni karenge nagize bwangu. She's my life, she's my wife, she's my lady, she's my flower. Kukwinjira isugurura no kurunguruka kuko buri wese ashaka ikintu uzungurutsa kiguhagurutsa kikanamususurutsa tugashyushya babi nk'amanywa y'amakuza. Ushobora kuba ufite agahinda utanatuje mu mutima yenda ibyo nyine biragufasha kugahinda kuko ibintu birashira nyuma amahoro agahinda. Anapanga kuka